Ukuntu turemetse twebwe, we are emotional human beings. Turi abantu dukeneye ko bahora bakora ku marangamutima Abagore. yacu, ari nayo mpamvu ubona mu matorero habamo abagore benshi cyangwa se abakobwa benshi. Gisobanuye iki? Ntabwo baratubwiriza, ntabwo batwigisha. Imana iguhaye imodoka gute? Umugabo we ahita yibaza gute? Irayimite. Umugore ahita avuga ati: "Izere, ndayakiriye." Akaba ararize. Mu izina rya Yesu, akaba ararize. Uzi ukuntu turira? Ndabikunda njyewe, mbona ari byiza, ndabyenjoyinga. Ariko reka nkubwire ikibazo kiri hano ku isi. Cyane. Abantu bakunda kubwirizwa cyane. Uko niko kuri. Ntabwo Yesu yigeze abwiriza n'umunsi wa rimwe, iri inshuro imwe. Yesu yarigishaga. Yarigishaga. Niyo mpamvu yari afite abigishwa. Ubundi Ntidushaka kwiga. Yesu yashatse abigishwa kandi abaha inshingano yo kuzagira abandi. Abigishwa. Ubu niko twese niyo nshingano y'ubundi Imana yaduhaye. Yaravuga ngo: "Mugende mu mahanga yose, muhindure abantu kuba abigishwa banjye." Yego.